Reka twongeye tubaye ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Ingi ni YouTube channel ya IG Sport usangaho ibiganiro bitandukanye ndetse n'andi makuru agiye atandukanye kandi mu mikino yose. Kuri uyu munsi twanyarukiye mu mukino wo gusiganwa ku modoka, umwe mu mikino nayo iri kugenda izamuka gake gake mu Rwanda. Ubona ko abantu benshi nabo bagenda bayikunda. Kuri uyu munsi rero tukaba turi kumwe n'umunyamabanga mu ishyirahamwe ry'umukino wo gusiganwa ku modoka Rwanda Automobile Club, akaba ari Cyatangabo François. Reka tumuhe ikaze mu kiganiro cyacu ndetse no muri igihe muri rusange. François, tubahaye ikaze muri iki? Murakoze cyane. Umeze neza? Tumeze neza. Yego, aho ni byiza cyane. Hanyuma ubundi twihuse mu kiganiro cyacu, uyu mukino abantu benshi bakunda kubona muri rari, nubwo ubu bona baba navuga baba ukurikiranye cyane, ariko muri rusange n'umukino watangiye gukinwa ryari mu Rwanda, wajute imvura amavuko yawo mu Rwanda, cyane ko n'umwe mu batayimenyereye. Reka dutangire wenda dusanga basobanura n'abatanga amakuru ahagije kuri we. Yego, murakoze. Ubundi mukino wo gusiganwa ku modoka abantu benshi bazira, ariko harimo ibice byinshi. Ugira ibice byinshi, harimo nyine rari, hakabamo Formula One, hakabamo ibyo bita karting, hakabamo izo bita off-road, harimo ama discipline menshi. Maze igihe kinini hano watangiye nyine abantu bawukina mu buryo bwo kwishimisha, ariko bigenda bizamuka, abantu bagenda babishyira ku murongo kugeza igihe tubereye federasiyo. Kugeza ubu ngubu noneho federasiyo ifite nk'abanyamuryango bangahe? Federasiyo ifite ama clubs atatu. Buri club igiye igira abanyamuryango bayo, ariko abanyamuryango hafi ya bose tugeze hafi mu 150 gutyo. Hanyuma kugeza ubu ngubu muri iyo myaka 60 kugeza ubu ngubu 2024, ni umukino mubona uhagaze gute mu Rwanda? Abanyarwanda bawumva gute, bawufata gute? Yego, ni umukino abanyarwanda bagiye bawumenya cyane, banawitabira cyane cyane ko mu Rwanda tunakira rimwe mu masiganwa yo ku rwego rwa Afurika, ariyo bita Rwanda Mountain Gorilla. Ni isiganwa rimaze kumenyerwa cyane hano, kandi twakiramo abanyamahanga baturutse hanze, bano bapilote bakomeye muri Afurika baza guhatana hano. Tukaba dufite n'irindi rushanwa naryo rikomeye, ariyo ryitwa Huye Rally, nayo twakiramo abanyamahanga benshi, ribera mu karere ka Huye, ku buryo abantu bamaze kurimenya kandi bararyitabira. Muri mu bakurikirana umukino wumva bavuga yuko ngo wasubiye inyuma ugeranyije wenda no mu myaka icumi ishize, cyangwa se pace wari iriho ntabwo ari wagumyeho, ugumye uzamuka. Umuntu yakibaza imbogamizi zibizihe, kuko mu marushanwa make nabo bakumuza bavuga ati n'ikimenyimenyi wenda n'amarushanwa yagabanyutse ukuntu byagiye biza, ariko no muri ya make ubuntu urukundo rw'abanyarwanda mu bantu, uburyo bayitabira, uburyo nkahuye rari iheruka, ubona baba bayishyaninga ku mbuga nkoranyambaga, ubona ari ibintu bumva banyotewe. Imbogamizi buya ngamwe nka federasiyo mubona ari izihe, cyangwa se wa mugani mwemeranya ko wasubiye inyuma bigeranyije na pesi wari uri kuzamukaho muri icyo gihe? Yego, sinabyita ko ari ugusubira inyuma nk'uko babivuga, ahubwo ikintu cyabaye ni uko isiganwa ryo mu modoka wagiye ukura mu rwego rwa tekinoloji, imodoka zigenda zihinduka, noneho abanyarwanda ntabwo turabasha gukurikira uwo muvuduko abandi bafite. Mbese dusa nk'aho tekinoloji yazamutse, zira modoka ziba zihenze, kuzafodinga birananirana, dusa nk'abatujemo. Yego, nk'abagenda gakeya muri uyu buryo, kuko iyo urebye nk'imodoka ziza hano z'abanyamahanga, usanga mu Nyabanyarwanda tudashobora guhagarara imbere yabo kubera imodoka bafite zitandukanye n'izacu cyane. Niho harimo ikibazo cyo kuvuga ngo ni ugusubira inyuma, ahubwo ni uko tutabashije gukurikira umuvuduko wajemo muri ibi bihe. Yego, ibikorwa remezo ni kimwe mu biri u Rwanda rurangamiye, ruri gushyiramo n'imbaraga nyinshi cyane muri uyu mukino. Ho bihagaze bite cyane ko tubona ko n'imihanda imwe n'imwe igenda ikoreshwa mu Rwanda, ibiri no muri aya masiganwa nyafurika
kukijanye n'ibikorwa remezo byaho ubwo ndavuga imihanda yayo yabugenewe cyangwa se aho marushanwa yaba abasha gukinirwa mu buryo bwiza kandi bugezweho byo bihagaze bite kukijanye n'iyo ngingo y'ibikorwa remezo yego ndavuga cyane kuri rari kuko niyo discipline dufite hano cyane imenyerewe ubundi imihanda duhitamo imihanda hari ibyo tugenderaho kugira ngo imihanda yo gukoresha tuyihitemo igomba kuba hari imihanda myiza ikindi cya kabiri iri ahantu hadatuwe cyane kugira ngo tubashe kubungabunga umutekano w'abasiganwa ndetse n'abaje kureba iri siganwa rero muri ino minsi kubera umuvuduko nyine w'igihugu cyacu kiri kugenderaho usanga ahantu hose haraje amajyambere ku buryo nyuma twakoreshaga kera yahise yagiye mu kaburimbo nyinshi ubu niyo mpamvu usanga cyane twibanda hari mu karere ka Bugesera muri rya shyamba ry'igako kuko niho hari ibikorwa remezo nyine dukenera muri mawutini no mu zindirari no muri Huye turacyafitiye imihanda ariko ahandi henshi usanga nyine kubera iterambere ryo kugenda ari ikigira nabyenda ariko bitugora ariko nagutumye turashaka ingamba wenda ku buryo twakwigana ibindi bihugu usanga mu bindi bihugu wenda nka n'abantu urugero wenda nka za Zambia na za South Africa bakinira mu mashyamba twebwe turacyafite imbogamizi amashyamba yacu nakwita amashyamba ya leta nta mihanda irimo ni ibintu turimo tuganira nabyo n'uturere kugira ngo turebe ko byaziyongera mu minsi iza nkuko hari yona iyo murebye ishyamba ryiga kukunda icemwe imihanda ni ahantu heza ho gukorera kandi nta bantu batuyemo ariko ubwo intego cyangwa se igisubizo ni ugushakira muri ayo mashyamba kuko nari nyine ni umukino kwita umukino ufite usaba umutekano uhagije ntabwo ari umukino wavangura uzahashyira kuri stade runaka cyangwa mu mujyi hagati ni ahantu bisaba nyine kubasha gucunga umutekano w'abakina ndetse n'abaza kureba urumva rero ko nkatwe ko twe dufite hari abakurikirana rariyo kuri kaburimbo twebwe ntabwo turajya kuri urwo rwego turacyakoresha rariyo yo mu gitaka urumva dukeneye rero ahantu mu mihanda y'itaka kandi ifite uwo mutekano tuba dukeneye hanyuma muri shampiyona tugenda tubona cyangwa se mu masiganwa menshi agenda ubona ubona umubare w'abanyarwanda ari muke nka federasiyo mubona imbogamizi ituma abanyarwanda baba bake ari iyihe yego nyuma iyo ni iya mbere navuze kare yuko uko isiganwa ryagiye rikura ibi bikoresho bisabwa birahenze imodoka zirahenze ziri ku rwego nyine rwiza rutuma umuntu ashobora kugenda agahatana ku rwego rwiza zirahenze akaba ariyo mpamvu rero abanyarwanda benshi bataragira ubwo bushobozi bwo kugira ngo babashe kugira izo modoka babashe no gukina muri shampiyona ya Afurika nk'abandi nk'uko abandi tujya tubabona icyo ni niyo mbogamizi ya mbere no kutagira nyine abaterankunga bahagije barahari ariko ntibakeye baracyari bake ntibarumva neza umukino wo gusinya ku modoka nk'uko wenda indi mikino bayitera inkunga ariko mu rundi ruhande kuvanga ubumenyi bari bufite ariko ikibazo cya mikoro nicyo gikomeje kuba imbogamizi cyane yego ariko buriya ugerageje kutubwira izi modoka tuba tubonamo ngo za Subaru n'andi moko buriya iyo modoka iri ku rwego rwiza umuntu kuba yajya agahatana yumva ari safe kandi ameze neza mbese cya gikoresho nawe wakoresha ukwishimira buriya kiba gihagaze nkangahe nkamwe mu bimenyereye kugira ngo n'abadukurikiye tudakomeza kuvuga ngo imodoka zirahenze ariko byibuze umuntu atumva arenjeye ayo mafaranga yego imodoka zigiye zitandukanye bitewe na kategori burya niyo abantu bose batumva iby'isiganwa hari igihe abantu bahaguruka ari tuvuga imodoka 30 ariko muri izo 30 zose ugasanga ntabwo ziri gukina mu byiciro bingana bitewe na kategori yazo zirimo n'imbaraga zifite n'amafaranga bijyana no muri urwo rwego kategori y'imodoka imbaraga ifite n'ibiyigize kuko biba bifite ibihe bitandukanye mu buryo imodoka ntabwo ari moteri gusa cyangwa kiriya cy'inyuma harimo intebe harimo amortisseur suspension harimo umupine harimo ibintu byinshi ariko iyo ugereranyije nk'imodoka nziza yahatana ku rwego rwiza ku rwego rwa Afurika ishobora kugera nko mu 100,000 by'amadolari no hejuru yaho
Yego. Eh na amafaranga ubona ko umugani aracyari urugendo ku banyarwanda kuko nagara amafaranga make. Ariko nubwo bimeze gutyo turi kubona ari umukino noneho abari n'abategaruguri. Ba bari kuzamo abantu benshi bazi Queen Kariminya wabanjirije abandi ejo bundi huye twabonye Sandrine Sheja usanzwe umenyerewe cyane nk'umunyamakuru n'umuyimusi mu bintu bitandukanye ndetse Nanita Pendo nawe yari yagerageje ubu bubyutse niba nabwita ububyutse buri kuva ese babanza kubaganiriza nimwe mubegera muri ya gahunda ya agenda mu byakira gute nka federasiyo ya twa dushimisha cyane kubona abari n'abategarugero byitabira uno mukino ukunzwe icyo twa dukora no bavanga uyu muntu akunze umukino ntago tubaheza turabakira umuntu akabafasha ibyibanze byo bikibikenewe kugira ngo babashe kwinjira mu mukino kuko ni imikino nyine ifunguye ku bantu bose ni nk'indi yose ntabwo ari ukuvuga ngo uyuje tukwigiza yose cyangwa turaguha intuze itandukanye neza abandi n'abantu bose bari bifunguye ku bantu bose yego yego aho ni byiza cyane ubwo n'abandi batinyuke ariko wenda nk'akabazo k'amatsiko hari ukuntu ubona umuvuduko abari mwinshi ukuntu bagenda abantu benshi bisaba kuba umuntu azi gutwara imodoka cyane cyangwa yafata igihe akabyiga bisaba abantu batagira ubwoba n'utuntu twibanze wenda ku mwana wundi uzareba iki kiganiro abana benshi bakunda imodoka n'utu tips nkatungahe twamufasha kugira ngo abe yarushaho kwibonamo uwo mukino yego ni namahirwe ko mbaje icyo kibazo n'ikibazo cyiza hari abantu benshi bajya bamamagara cyangwa bagamagara nyine kuri federasiyo akakubwira ati ngiye mfite perimi nzi gutwara imodoka ndashaka gukina umukino wo gusiganwa ese wa mugani umuntu afite perimi ye yego ntiyaza agahatana aba yifite wanaza ukahatana ariko hari ibyibanze ugomba kubanza kwiga ni ukwiga urabanza kwiga ukamenya ko hari ibintu byinshi ntabwo ari ugufata ngo uze mu gitondo watse imodoka ugende hari ibikorwa mbere y'isiganwa ugomba kubanza kukamenya imodoka bayitegura gute wowe ubwawe witegura gute iki ya kabiri ukiga none no gutwara imodoka kuri uwo muvuduko muremure kuko utwara imodoka ku kilometero 60 mu isaha ntabwo ari kimwe uko utwara ku 120 biba bitandukanye ibyo rero nibyo abantu barabyiga hari n'amashuri abyigisha twebwe mu Rwanda ntabyo turagira ariko abenshi twagiye twigira ku batubanjirije kugira ngo tubaduhugura yego yego aho ni byiza cyane ubwo nabandi cyane ariko na YouTube yarabyohereje turi mu gihugu gifite internet amatutorial yafasha abantu yego bakabasha no kwegera n'abandi bapilote bafite ubunararibonye bakagenda babigisha kuko nkanjye ngiye ntangira isi gukina nayo nabyigishijwe n'umupilote wa ruhare niwe wanyinisiye yanyashyiramo ntatangiye n'umukopilote nk'abandi ngeze igihe nyanye mba umupilote ariko iteka bahoraga abanyine banyigisha nakoraga noze stage nanjye nkamwegera nkamwiganira koze ibi ibihe ni ibi ngibi bakambwira amakosa nagiye nkora nkenda nikosora n'abandi rero niko bigende bajye ntaba ari ukuva kuza ngo winjiremo ntabwo ari gutunga perime ntabwo bihagije oya ntabwo bihagije yego birumvikana kabisa yego hanyuma François turi mu gihugu bigaragara ko ni na polisi y'igihugu cyangwa se yabishyizeho cyo kuba sport hub cyangwa se igihugu cyo kwakira ibikorwa n'inama bikomeye mpuzamahanga muri uyu mukino hari gukorwa iki kugira ngo tujye nabwo muri uwo mucyo wo kwakira amarushanwa menshi kandi mpuzamahanga ari kuri urwo rwego nyine ibyo bihagaze bite ubu ngubu ho ibintu mubigeze yego twatangiye deja twakira isiganwa rya Afurika rya Rwanda Mountain Gorilla imaze imyaka myinshi mu Rwanda kuko si ibihugu byinshi bifite muri Afurika bifite hariya marushanwa ubu turi ibihugu birindwi muri Afurika hose mu bihugu 54 bigize umugabane wa Afurika ibihugu birindwi byo bashije gutsindira ku gutegura ayo marushanwa ikindi gisumbuyeho mwarabyumvise muri uyu mwaka zirimo turitegura kwakira inama y'umwaka isoza umwaka ya Federation Internationale FIA iyo nama isoza umwaka
ikaba yazatangirwamo n'ibihembo by'abayitwaye neza muri uyu mwaka. Muri za Formula 1, muri Rally, muri Dakar bose bazaba ari Kigali hano mu kwezi kwa 12 baje gufata ibihembo by'abana. Umva ni kwa 12 dushaka kuzabona nka Verstappen wo mu bihembo naramuka yitwaye neza agatwara iyi championnat ni ngombwa agomba kuza. Kuko buriya FIA ahantu bitandukanira n'indi mikino barabakinnyi bagira amakontract basinyana na FIA. Yatsinze ni itegeko ko baza gufatira igihembo aho bateganyije. Ntabwo yavanga zohereza umuntu cyangwa ntiyabonetse cyangwa ngo ntiyabonetse yohereze video yishimira abantu bayikine agomba kuza keretse arwaye wenda ari impamvu yumvikana. Ariko ubona agomba baguma kuba bahari. Uzatsinda haba muri Rally haba muri Formula 1 tuzamubona i Kigali hano. Byiza cyane. Buriya ubwo uri kwifuza nde? Twebwe se nyirago nemereye gufana. Oya, Formula 1 se nayo nabwo yemerewe. Umuntu wese uzaza tuzamwakira. Ariko ubwo buriya ntabwo uri kure. Ushobora gusanga uri Lewisi cyangwa Verstappen. Mfite umufana ariko icyo gihe bigeze aho ngaho nyine twako ariko tuzakira. Tugomba kwakira uwo wese kandi tukamwakira neza. Yego. Ibyiza cyane. Hanyuma twe dukomeje kuri Formula 1. Muri mu minsi ishize kugeza nako n'ubu nta gikinini kiracamo. Hari amakuru ari gucicikana abantu mu basportifu benshi bagenda bavuga yuko u Rwanda ngo rushobora kuzabona amahirwe yo kwakira Grand Prix imwe ya Formula 1 ndetse n'umuyobozi naherutse kubivuga avuga ati this time noneho u Rwanda ruri seriye cyane rurayishaka koko. Ibi bintu bihagaze bite nkawe nka nk'umunyamabanga w'i federasiyo y'u Rwanda wabuturusha amakuru aya makuru yaduhe neza rwose. Amakuru nyine nkuko mwabibonye hari ibiganiro biri kuba ariko nyine biracyaganiwa ntabwo barafata umwanzuro nturagerwaho. Icyo nababwira cyo nuko ibiganiro biri kuba kandi bimwe bigenda neza kuko mwabonye n'uyu muyobozi wa Formula 1 Stefano aho bigeze arabyishimira yishimira ubushake mu Rwanda nk'igihugu rufite mu kwakira iryo rushanwa kandi ibiganiro nibaza ko bizagenda neza twizere ko nta kirirogwa kizazamo ku buryo bose bizagenda neza. Yego. Hanyuma rero umuntu ahita yibaza byasaba iki kugira ngo u Rwanda rube rwakakira Grand Prix ya Formula 1 nawe umuntu bimenyereye mu buryo bw'uko yajya aho siriku yashyirwa uburyo bw'amafaranga byasaba byo bihagaze bite. Icya mbere sinibaza ko amafaranga ari cyo kibazo cya mbere na mbere. Icya mbere ni ubushake kandi ubushake ni ubushake bw'inyine igihugu kiba cyashyizemo kugira ngo ibyo bintu bibashe gukorwa. Twakiriye bare mwarabibonye twakiriye inama ya FIFA ibyo byose ni ubushake bw'igihugu kuko amafaranga bigendaho umuntu arayashaka nyine arashakwa. Ariko cyangwa nubwo bushake ibyo waruvuze rero ngo ni iki gikenewe cyane cyane ni ibikorwa remezo nyine kuko dukeneye sirikwi. Nibaza ko nibimara kujya mu buryo byose byamaze kutungana byamaze kwemeranywa na n'iriya kampani iyobora Formula 1 ibikorwa remezo bizubakwa bazatuzaba iyo amasezerano amaze gusinywa baraza bakareba ahantu haba habereye kwahajya sirikwi nyine nziza. Icyo gihe nibwo tuzamenya ngo izajya mu kahe gace izaba imeze gute izaba ingana gute kuko burya sirikwi zose ntabwo zingana mu burebure zigiye zitandukanye. Ibyo rero bizaza ku yindi ifazi izaba ikurikiyeho. Yego. Ariko buriya birashoboka ko cyangwa se hari igihe wenda mujya mutekereza ko twazabona umunyarwanda ukina nk'aya masiganwa yaba hari uwavukiye hano cyangwa se wenda uwagize amahirwe wo kuvukira ahandi yanateye imbere cyangwa se abona na access kururiya mukino kuruta wenda inaha. Yego birashoboka byose burya harimo gukora nyine ari n'amahirwe. Twigeze no kugira umukinnyi w'umukobwa sinzi nimba mwenda mumuzi wakinaga muri nani nka Formula 1 ariko y'abakobwa yitwa W Series yitwa Naomi Schiff
afite mama we n'umunyarwanda ariko papa we n'umubiriki yaje nano kwiteza na sinzi umwana mubonye yakinye igihe kinini ubu ngubu ntabwo agikina asigaye ari umunyamakuru kuri Sky Sport ariko nawe wa munyamakuru wa Formula 1 yumvaga amahirwe arahari byose birashoboka ari kubisaba nyine no kubitegura abantu bakiri batoye muri wowe bwo nyine turi wenda mese njya ku kindi njyana cyo kuvuga ngo nka federasiyo turakora iki kugira ngo tubashe kuzamura abana batoya hari ibikorwa twazanye indi mikino ituma abantu bazamuka sinzi nimba mwarageze kuri BK Arena dufite yo studio ya e-sport niza simulators zifasha abana gutangira kwimenyereza kuko iyo wicayemo gatwara imodoka kuri yo nibwo wumva imwambaza agati gutwara ku 120 bigenda gute uzana nayo kire yumve ngenda bizi ntabinya byayo nubwo kenshi mba ngiye kwikinira gapira iyo zicare kuri imwe wumve ikintu babimeze nibwo uzatandukanyirizo ry'imodoka isanzwe n'imodoka yarari bira niki icyo ni kimwe kizatuma abajene biyumvamo uwo mukino hari indi kategori nayo y'itumodoka doto bita karting nako dufite tumwe turi hanze eh tumwe tuba hanze kuri Bekarena natwo dufasha abajene nabo kuzamuka ngo nk'aba abapilote bose bakomeye ba Hamilton ba Verstappen bara bose tubona niho batangiriye muri karting bakira abana bagenda bazamuka kugeza bageze muri ziriya kategori nkuru hari n'izindi rero tugiye kuzana hano dufite byiri nakwita za sample izo bita cross car nakamodoka gatoya kajyamo umuntu umwe ku buryo abajene bashobora gatangiriraho bitoza dufite gahunda rero yo kuzana izindi muri no minsi ku buryo nk'umwaka utatu utangira gukora shampiyona yazo tugashyiramo abantu bakategura atandukanye abantu bakagenda bamenyera ku buryo agera mu myaka yo hejuru imodoka nini abashobora kuyitwara nta kibazo hanyuma utwo tumodoka dutoya two gahunda yabiteye ite ni muri uyu mwaka cyangwa nabwo ni ugutegereza utaha bitangira na shampiyona cyangwa mbere gato yo gutangira kwitegura iyo shampiyona oya twarazitumije ziri mu nzira ziza zishobora kugera hano nyine muri aya mezi ari kuza kuba tugize amahirwe nta gihindutse imwaka twaba tuzifite nuko tugatangirana nazo muri shampiyona zikaba dukora shampiyona yararisanzwe nazo ku ruhande twakora shampiyona yazo two dukinirwa he naho ni mu mihanda y'ibitaka cyangwa se ugakora sirikwi cyangwa no kuri kabarimbo zakina ariko twebwe kuko dukora ari ku muhanda w'itaka duhita mu muhanda w'itaka cyane kuko buriya nariye kuri kaburimbo nariye ku itaka bitandukanye mu rwego rwo kuvuga ngo suspension y'imodoka irahinduka amapine kinisha arahinduka ibintu byinshi bihinduka ku modoka ku buryo imodoka kuko muri Afurika dufite twebwe ari itaka gusa twese rero twagiye muri uwo mujyi wo gukoresha ukwikomera kuri gakondo yego hanyuma ibyo ni byiza cyane hanyuma twagize n'amahirwe dutegura wenda iki kiganiro hazamo n'indi nkuru ubu ngubu aba sportif dufite ministre mushya wa siporo waraye atangajwe Nyirishema Rishari kuba wenda we tutaramugeraho imikoranire yanyu wenda na ministeri navuga wenda icyuye igihe na manda icyuye igihe ubwo ya madame Munyagaju Mimosa yo yari imeze ite mwakoranaga mute mbese wari umwuka umeze ute hagati ya Rwanda Automobile Club ndetse na ministeri ya siporo twakoranaga neza kuko tumaze n'igihe turi gutegura nyine iyi nama turakorana umunsi ku munsi ntacyo twari dufitanye n'ubuyobozi bwa ministeri kandi tuniteguye gukorana n'abayobozi bashya kuko nizo nshinga zacu mu gukorana kandi tugateza siporo imbere yego hanyuma rero nka Rwanda Automobile Club ni iki wenda mwakisabira cyangwa mwakifuza kuri ministre mushya wa siporo muri iyi manda ye bimugendekeye neza y'imyaka itanu iri imbere icyo twamusaba nka Rwanda Automobile Club no guteza siporo imbere muri rusange kuko iyo ari ministre ntabwo abaje kureba siporo imwe abari siporo muri rusange
hari ibintu nyine sport za yacu mu Rwanda ikenera harimo nyine nk'ibikorwa remezo harimo kugira mikoro ama federasiyo yacu turacyafite ikibazo cyuko iteka tuba dusaba inkunga kuri ministeri ndetse n'ahandi igihe cyarigeze rero ko twi nako tubasha kugira tukigira tugacuka tukava tukabasha ku kwibeshaho so numva aryo kintu wenda nk'abatuyobora bazareba ku buryo twajya muri uwo mujyo twese ko ndikomeze ku kuba ku nkunga dutegereza ziturutse he hirya no hino na federasiyo zikabasha kwibeshaho kuko siporo yabaye business kandi birashoboka niyo twavuga nyine n'ibya Formula 1 abantu bivetsa muri siporo Formula 1 ni kampani kwa ntabwo ari federasiyo iyo mvitse muri siporo niho biranyine bya bare muri basket nawo iyo ni kampani ku ruhande itandukanye na FIBA umva rero ko natwe twageze igihe nka siporo yo mu Rwanda muri rusange twese tukabasha tukayijyamo nyine tugiye nka business tugatanga n'akazi buri yuri mu gina murumva byakurwa bite kugira ngo uwo murongo kuko bikunde tukuga twenda badufashe tube twacuka tube twagira gute ariko mu kugitekezo cyawe urumva byakurwa bite kugira ngo icyo kintu kigere kuko byo wa mugani ntaga ari muri rake gusa cyangwa nahandi hose no muri ferwa ba basket no muri football na handball n'imikino yose muri rusange byo wa mugani baba gikomanga kuri ministeri urujinama nk'umuntu ufite experience muri imiyoborere ya federasiyo muri sport y'u Rwanda muri rusange umva byagenda bite kugira ngo icyo kintu kigerweho ya no ni bintu nyine bisaba ko abantu bicara bakaganira ariko icyambere nyine nuko tuva muri wa muco kuvuga ngo ni sport yo kwishimisha twinjire icyambere nuko banza guhindura mindset imyumvire tuva tugiye gukora sport ko irimo na business numva byose bizatangirira aho ngaho ibindi none bijyana nabyo kugira ngo umuntu injye muri business bisaba iki akaba iryo umuntu none abantu bagenda baganira no kugira ngo transition yewe kuva tuve muri ibyo byo by'abamateri twinjire muri business bizasaba iki ibintu bino baganira nyine bicaranye ntabwo ari ngiye wakwicara ngo ngo byakorwa gutya ariko icyambere ngiye numva no guhindura nyine iyo mindset tukavuga ngo tugiye kuva mu byo kwishimisha twinjire muri business mbese ibintu bibakazi bibe yuko bibakazi bitanga nakazi bajya baduha n'imihigo bavuga ati sport yatanze imirimo ingana iki mu mwaka ibyo byose ariko nyine bisaba nyine ko abantu bicara hasi nyine tukavuga ngo tugiye guhindura iki muri sport yacu muri rusange yego ikibazo cya nyuma ubona ko wa mugani leta niyo ministeri nyine n'ubundi muwa mukomangaho musaba iyo nkunga bigenda bite abikorera baracyari bake ntago bari bumva kuinvestisa muri sport akamaro kabyo bakomeje no kubikomozaho kuri Formula 1 ivuga ati n'abantu bari ku ruhande b'investisa si federasiyo runaka si iki challenge mugira nayo abantu muri mu ruganda rwa sport hano mu Rwanda kubikorera ese iyo mu komanze mu approachinga dufite iki n'iki twakorana muri ubu buryo challenge ni izihe kuko natwe nk'abakunzi babyo nabyo natwe wenda tuba tubyibaza wenda nkamwe noneho babakteri muri ibyo ngibyo muba mujyana yo dire umwe mukomanga wati twakorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi challenge mukunda guhura nayo niye niki kibagora gituma batabizera ngo mukorane nyine kimwe nacyo nicyo ngiye cyo nyine nakubwiraga abikorera nyine n'abacuruzi iyo umucuruzi aje abashaka nawe guha amafaranga ariko nawe ugira icyo umugarurira ni wini wini yego uvuga ngo akenshi nyine turagenda hari abayaduha bakatwizera bakaduha inkunga nyine nako tukabakorera ibyo badusaba ariko ni ukuvuga ngo kugira ngo bose baze nyine ari benshi nuko natwe nyine twinjira nyine mu bucuruzi nyine bweruye tukavuga ngo tugiye gucuruza imaje yacu ariko imaje yacu ifite agaciro kangana gutya uzabona iki natwe nyine igihe agaciro kacu kacyo ni iki ngiki nimbona aricyo kintu kigoranye cyane kuko tugenda gusaba inkunga nyine nkaho nyine ari ugusabiriza nibwo nabyita tuterekana mu by'ukuri agaciro k'icyo kintu uba uri kugurisha kuri uwo mucuruzi kuko waba uri umucuruzi navuga ati ndaguha amafaranga yanjye se kubera iki yego ni ibyo ngibyo
hanyuma nge rero kubyo nari nateguye ni ibyo ngibyo ndatekereza ibyo nifuzaga pe wose rwose wagiye uhankurira kireka wenda niba ari ubutumwa bundi ku bakunzi b'umukino wo gusiganwa ku mamodoka mu Rwanda waba ubafitiye ubundi twaregana ku musozi w'ikiganiro cyacu yego murakoze cyo nageza nyine ku bakunzi b'umukino wo gusiganwa ku modoka nibyo navugaga nyine niba twegere batangire nyine wabwiraga dufite nyine ya studio yacu ya e-sport kuri BK Arena bayigane ihora ifunguye ibifunguye buri munsi batangire bamenyere ibimenyezo umukino ikindi dufite nyine isiganwa mu kwezi kwa 10 Rwanda Mountain Gorilla zaba ku itariki 18 kugeza ku 22 babitegura bashonje bahishiwe ikindi nyine ni iyo nama tuzakira mu kwezi kwa 12 zabikomeye iri nama nibwo bwa mbere ibere muri Afrika umva ni ikintu gikomeye ku Rwanda ndetse no muri Afrika muri rusange numva tuzakira abashyitsi nkuko dufite uwo muco kwakira abashyitsi neza kandi turizera ko bizagenda neza yego ngayo nguko rero reka dushimire François ku mwanya we yaduhaye tubinyuzemo nekereza ko twaye dufite amatsiko no kwibaza ibintu byinshi cyane ku makuru twaye tumaze iminsi tubona ya Formula 1 naho akaba navuga ko yaduhaye nkuko dukunze kubyita abana ba sportif yaduhaye atari hivumbi akaba ari ibyo ngibyo muri rusange by'uyu munsi reka twebwe ducumbikira hano tuzongere duhure mu biganiro byacu by'ubutaha no ku zindi ngingo zigiye zitandukanye iyi ngiyi ni igihe sport niyo YouTube channel usangaho iki kiganiro wanasangaho n'ibindi byose byo mu yindi mikino yose wifuza ariko ntiwibagirwe no gusoma amakuru ku gihe akadomo.com naho twe reka duhure ubutaha yari byiringiro ze ndetse na n'uhu kubanga bw'ibyuma reka tuzahure ubutaha ibihe byiza cyane.